Reka nongere mbifurize amahoro y'Imana, nsuhuza mwe mwese mudukurikira gatanu kuri gatanu. Kugira ngo ni ukuri muri ab'agaciro kuri twebwe, muri ab'agaciro kuri twebwe. Burya mudahari natwe ntacyo twaba tumaze. Muri abacu tukaba abanyu. Ni ukuri mudahari izi nkuru nta kintu zaba zivuze, ibyo dutegura byose ntacyo byaba bimaze. Nsuhuza abantu mwese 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 muri mu gihugu cy'u Rwanda mukurikira izi nkuru, cyane cyane wowe wakoze subscribe, kugira ngo mu minsi mike cyane iyi nkuru ikirangira tuzabaha n'ikizamini, tuzakinyuza hano, ubundi ahasigaye uzatsinda azahembwa bishimishije. Gusa icyo nababwira ni uko niba utarakora subscribe, sinzi nimba ibyo bihembo bizakugeraho. Yes, ndagira ngo rero nsuhuze abantu bose bari mu gihugu, bari hakurya y'imbibi zacyo, abumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Cyane cyane reka nambukire hariya hakurya mu bashingantahe. Muri aho neza neza, turi aho turabasuhuza natwe aho turi hano. Abantu bari i Burundi bakomere cyane, abantu bari muri Congo bumva Ikinyarwanda mba mbona mudukurikiye gatanu kuri gatanu, abantu bari hakurya ha mu gihugu cya Uganda, cyane cyane abagisoro na za Kabare, abumva Ikinyarwanda tubahaye yambu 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 yambu. Gusa nanone ntabwo twakwibagirwa abantu bacu bari TZ, abantu bari muri Tanzania, namwe turabapepeye cyane cyane cyane. Rero tuvuye wenda hakurya y'imbibi z'igihugu cyacu, reka turebe n'abari muri East Africa muri rusange. Mwese ni ukuri reka twongere tubasuhuze, ariko twambuka no hakurya y'amazi magari, hari abantu bari USA mba mbona rwose batubwira bati izo nkuru, izo nkuru, izo nkuru ntizizahagarare. Nababwira nti muhumure cyane rwose, inkuru zacu tuzajya tubagezaho inkuru irangire neza uko mubyifuza, mutange ibitekerezo, tubahe ikizami mugitsinde, utsinze ahembwe. Aho uherereye hose igihembo cyawe kizakugeraho. Yes, reka rero twikomereze na episode ya gatanu. Duheruka umusore wacu witwa Ntwari amaze guha akazi umukobwa witwa Mahirwe. Uwo mukobwa Mahirwe akaba ari uw'umugabo witwa Kimonyo. Kimonyo akaba ari umugabo ugiye gushyingirwa umukobwa witwa Cyuzuzo. Uyu Cyuzuzo akaba ari chéri wa Ntwari. Ariko murumva umuzenguruko uri aha hantu. Hey, aya masano mwuka byara. Banyarwanda, abantu bazi amasano mumbwire, aha hantu aba bantu bazapfana iki cyangwa bapfana iki? Twongere dusubire inyuma gatoya, twibuke ko Cyuzuzo yari yikingiranye mu cyumba cye iwabo, umurerwa nawe ari kurira byacitse. Mukase yashakaga kuvuga nabi, ariko umurerwa agira ngo amuhoshe, ndetse yari amaze no gutuza. Uwo mwanya Rugema utari uhari nawe aratashye, yinjiye mu nzu. Ese muri mu biki? Ngwino chéri, iby'abana ntiwabivamo. Bahise binjira mu cyumba, umurerwa nawe niko guhamagara Cyuzuzo buhoro: Cyuzuzo, wakinguye? Kingura mubwire chéri. Cyuzuzo yahise amukingurira kuko yumvaga ari wenyine. Akimara kumukingurira aramubwira ati: koko muri nawe nizeraga koko niba ushaka kunkorera. Umurerwa yarambwira ati: ese ufite ikihe kibazo? Ariko Cyuzuzo, uzi ko ukiri umwana koko? Ubu se uratekereza ko iyo mama agusangana n'uriya muhungu muri mu nzu byari kugenda bite? Ndahiro ko wari kumukira. Erega umwaka umwe undusha ntibivuze ko undusha ubwenge cyane, ariko simvuze ko udafite ubwenge, urabufite, ariko nanjye nakunganira pe. Cyuzuzo yikije umutima ati: yego wa, nuko se ukamwiyitirira? Umurerwa arambwira ati: byose nabikoze ku bwawe muvandi, mama ndamuzi neza, iyo abasangana rwose bari gusebera imbere ya Ntwari wawe. Cyuzuzo ati: ese ubu nabyizezwa n'iki koko? Umurerwa yarambwira ati: okay, we yambwiye ko yari akuzaniye phone na simukadi, ngaho yifungure tumuhamagare, kandi nimero ye irayifite, sibyo? Cyuzuzo yahise ahubwo hewe, kubera n'agahinda no kwibaza byinshi nari nabyibagiwe pe. Ukibanza ukinge ku muryango. Umurerwa yarahagurutse akinga urugi rw'umuryango w'icyumba cyabo, aguma mu cyumba bonyine. Umurerwa mu kureba phone abona ni phone nziza cyane. Cyuzuzo nawe aratangara, amubaza ati: uzi ko ni nziza koko? Umurerwa aramubwira ati: byahatari mwana, iyi telefone ni nziza cyane, ni smart, mbese ubu ngubu ugiye kujya ucata abantu ukora ibintu byose. Cyuzuzo ati: "Rwose njyewe uranteye ibyo, ngira ngo urabizi, simbizi ibyo gutunga phone. Njyewe rwose ntabyo mba nizi, urabizi ko niyo nashakaga guhamagara Ntwari natiraga." Umurerwa aramubwira ati: "Se njye nari natunga smart uko ubizi? Si kariya ka matushe kanjye?" Cyuzuzo ati: "Nibe nawe watunzeho na phone sha yindi si nkanjye. Ubu se nzayishobora ahubwo we, ko mbona umuntu akoramo ibintu bikiruka?" Umurerwa yarasetse cyane ati: "Shati humura, nzajya nkwigisha aho utwo nzi gusa. Ahubwo niba ushaka ko iyi phone uyikoresha neza, sinshaka ko mama amenya ko ari iyawe." Cyuzuzo ati: "Maze ahubwo nanjye nari ngiye kubikubwira." Umurerwa ati: "Ni ukuri rwose jya unyizera pe, wumve ko turi abavandimwe. Mama simukunda kubera uko agufata rwose, ntiyankunda kwanga kandi data ari umwe. Uruzi ko njya numva ngo yanaroze papa sha? Ni ukuri ngo yamuhaye inzaratsi, amugira inzanga ku buryo icyo amubwiye cyose acyemera." Cyuzuzo byaramutangaje. "Ese nawe urabyumva gutya? Uzi ko nari nzi ko ari njye jyenyine sha? Ibyo njye mbizi kuva nkiga muri primaire." Umurerwa yajunguje umutwe arimyoza ati: "Kandi sha nuko nimbona byaba ari nabyo pe. None se we wambwira ute ukuntu mama ariwe ufata ibyemezo byose by'urugo?" Cyuzuzo ataha, ibyo byarancanze sha, cecekera. Ubu se abandi bana baziga kaminuza ntibari kurangiza kwiyandikisha? Aha sinamuhendahenze ariko bikaba byaranze. Umurerwa yaramubwiye ati: "Ibyawe biri inote na nshuti yanjye, kuko nkurikije n'ibyo numvise ubwo wa mugabo yari ari aha ngaha, simpamya ko ari gahunda nziza bagufitiye. Wenda nuko nabuze uko mbikubwira, ariko turi kumwe, nta kibazo." Cyuzuzo yaratangaye ati: "Ngo ngwiki? Mwana yanjye we, numvise bavuga ngo iki se sha?" Umurerwa ati: "Nyine ubwo na..." Akimara kuvuga gutyo, ku muryango umuntu ahita akomanga. Ni mukase ukomanze. Wumva nimukingure ko avuga nabi. Bahise bakingura. "Ese muhugiye ku ki?" Umurerwa niwe watanguraga ati: "Mama, oya, ntacyo, ni imyenda twazingaga." Nyamugore: "Ako ni agaki, Cyuzuzo?" Cyuzuzo amwenyura bya nyirarureshwa, arisekeshwa akase. Ni umurerwa ahita amuca mu ijambo: "Cyuzuzo, ariko nereka mama akantu mucuti wanjye yampaye." Umurerwa akomeza kubwira ngo: "Mama, iyi ni telefone inshuti yanjye yanguriye." Umugore ati: "Ye, reka turebe. Oh, ni nziza. Cyuzuzo, ngaho haguruka ujye gutegura ameza." Umurerwa nawe arahaguruka, nyina amufata akaboko aramukurura, arongera aramwicaza. Umugore uwo mwanya ahita amubaza ati: "None se wowe urajya hehe?" Umurerwa ati: "Ariko nari ngiye kumufasha." Umugore ati: "Icyo nshaka kukubwira ariko niko wagiye." Atararangiza kuvuga, Cyuzuzo agaruka mu cyumba. Cyuzuzo: "Mama, papa arabashaka." Ibyo umugore ashaka kubwira umukobwa w'umurerwa yabuze uko abimubwira, arahaguruka ajya muri salo. Abana nabo barahagurutse bajya ku meza. Nyuma yo kurya bose bajya mu byumba byabo bararyama kuko bwari bwije. Muri iyo minsi kwa Rugema wari umunsi umwe, ari nijoro, bose baryamye, maze umugore asiga umugabo mu nzu ajya hanze gatoya. Umugore mu gusohoka yagiye ku idirishya ry'aho wa mukozi wabo witwa Karegeya yaryamaga, arangije atangira kumuhamagara gake gake: "Karege, Karegeya!" Undi ati: "Karame, kingura gato nkubwire." Umukozi agikingura, nyamugore arinjira, ahita amubwira ati: "Karege, ndagira ngo nkubitse ibanga." "Ngaho re, iri banga se ni bwoko ki mwuka abyarana? Ariko ibyo muri uru rugo bizagenda gute amaherezo?" Yesi, ntuzacikweho na episode itaha. Ibrahim nk'ibisanzwe niwe muri kumwe. Kora subscribe nimba utarayikora, ukore share, usangize abantu iyi nkuru, kandi umanuke hasi utange igitekerezo cyawe. Ndabakunda cyane, nakagaruka. Ciao ciao.